Ndabasuhuje, iyi ni telefone mfite mu biganza byanjye, nkaba ngiye kukubwira amakuru mashya kuri Bondex. Wibuke, Bondex ni ya mining izaza irenze izindi mining. Ino Bondex ni mining idasanzwe, dore impamvu mvuga ngo ni mining idasanzwe. Ni mining ubona macye cyane ashoboka mu kumininga, ariko kandi bavuga ko izaza no kuri Binance ikiba launched bwa mbere. Bondex rero ushobora kuza hano ukayikandaho cyangwa se ukayandikamo hariya hejuru Bondex, wamara kwandikamo Bondex dutegerezeho gato ya Bondex network ikayitiza. Niza rero iraza imeze uku, uri tuyidownloadingira hano. Hano we haraba handitse update, uretu kanda kuri open. Umara gukanda open urareba niba usanzwe uri mushyashya uratangira bundi bushya, niba usanzwe ikoresha ubwo urayikoresha. Urabona hano ko bari kukubwira ngo create account, niba uri mushyashya urakanda hano continue with the Google niba uri mushya, ariko ntushaka urashyiramo email yawe ukomeze ku bantu bashya. Hanyuma ku bantu bashaje uratukanda hano handitse login. Ibi ni iby'abantu bayisanzwemo, niba uyisanzwemo uratukanda ahangaha. Cunga neza, nyaboneka cunga neza, niba usanzwemo hano urakanda hano kuri login. Reka nkande kuri login kuko nsanzwemo. Hanyuma nuna hano haraza ngo login with the Google cyangwa se login with the email. Hano ndahitamo aho nshaka, reka mpitemo Google, nkanzeho nkore login with the Google kuko nibyo nshaka. Ushatse wanahitamo email, hanyuma Google niziza rero, Google mail zose urahitamo email yawe imwe muri zo wakoresheje uyiroginga in. Ingi niyo update yabaye. Hanyuma rero ushobora kuza hangaha ugasavinga. Ibyo ngibyo ni ukubisoma gusa, ntugira ikintu bikoraho. Icyo ukora ni ukwituzuga kanda hano handitse continue. Continue rero numara kwikanda urakomeza imbere ho gatoya. Aya ni amakuru mashya yo muri Bondex, tegereza. Hanyuma urabona ahantu bakugejeje, hano uragira ikintu wandikamo, utuye mu buhe mugi, uragira ikintu wandikamo icyo aricyo cyose, aho wakwandika hose barahemera, ntabwo ari itegeko ngo wandikemo ahantu baba bagomba kuhemera. Ugahitamo mu mijyi yose baguhaye ukatukora next, cunga neza no next. Hanyuma hano munsi batakwereka tundi tuntu, ushatse wakora ino skip, icyo wakora cyose hano baracyemera. Ushatse wakora iyo skip, ubwo niyo nkanzeho, abantegereje ko biva mu nzira. Aha, bakaza bakagera ahangaha nanone bakakubwira ibi ngibi. Ni kuvuga ngo ukinjira mutarashyiraho profile, uburi kubona 0.01 buri saha by'ama Bondex. Hanyuma wamara gushyiraho profile, profile yawe uyishyizeho ukabona 0.05 washyizeho profile. Hanyuma noneho hari ahantu bateganyije umuntu azashyiraho isura ye, niba ari isura niba ari iki simbizi neza kuko ntarabireba. Iyo ushyizeho ayo masura yawe nayo ubwo ni resume, nabwo bakongera 0.01 bya buri saha. Aya ngaya uyongeye ku yaya ukayongera kuri aya ngaya, biba birutwa, biba biruta wakoze kimwe. Mbese ukora byose kugira ngo bikunde. Reka rero tuze hano handitse ngo complete your profile. Tuze hano tuwakande kuri complete your profile dutegereze. Hano urabona ko nta foto iriho, ngiye wiriho nayishyizeho. Urabona ko nayishyizeho subscribe ishyizeho, bivuze ngo niba utarashyiraho ifoto ugomba kwishyiraho kugira ngo byiyongere. Hanyuma ikindi ku mazina yawe uraza gukanda ahangaha hari aka kamenyetso k'ikaramu. Hanyuma numara kuwakanda ako kamenyetso k'ikaramu ushyiremo amazina yawe nk'uko yabona ku cyangombwa cyawe. Hano hose wandikemo utuntu ushaka, hanyuma ibyo ngibyo bibe birarangiye. Ikindi rero ukora ni ugusubira inyuma. Reka dusubire inyuma, dore ubu ngubu turi ahangaha handitse invite. Iyo ugiye gutumira umuntu rero umuha kano gakodi kaba karaha, ubwo nicyo kimwe no gukanda aho handitse copy. Ikindi hano handitse job, ibi ngibi rero sinzi ngo ku kazi kawo ngo kaba gateye gate. Hari abantu ba applying online utunutuzi baba bapostinze bakaza kudukora, nge sinda applying ngo nkore tunutuzi mba ndi kubona hahangaha, ariko njya numva ngo hari ababikora, nge sinda bikora. Niba ujye ubikora ubwo nyine bikore utwo n'utuzi. Hanyuma ahangaha rero hari Bondex, hano handitse Bondex, niho hari dashboard yo kureba noneho za mining ukuntu zisigaye ziteye. Urabona ko application yose yahindutse, yose yahindutse. Hano haranditse ngo tap to boost your bond, ubwo ngubwo tayari ni uko nguko mining isigaye ikorwa, nuko dusigaye tubibona mining ni uko nguko isigaye ikorwa. Ni ukuvuga ngo ikintu gishobora gutuma byonyine ukorera menshi nicyo kiki ngiki. Uraza ugakanda ahangaha, wamara kwakanda ubundi ugakora ibi ngibi bari kukubwira. Ni ukuvuga ngo hano upload your resume, iyo uhakanze bahita bakubwira ngo shyiraho isura yawe iyo ari yo yose, agafoto kawe ugashyiraho ahangaha.
ariko agafata ushiraho ni ka kandi ka resume nyine abantu ba applying akazi muzi resume cyaricyo eh resume murayizi kwa kundi usanga urugero reka ndubereka ariko abantu mujye gusaba akazi murabizi resume ku nti bimeze haba hariho ifoto yawe hariho amashuri wize hariho ibyo wize hariho experience ubifitemo n'utundi tuntu tugiye dutandukanye iyi ngiyi rero abantu basaba akazi murabizi niyo bita resume bagusaba kwa uploadinga hariya ariko ntaga nitegeko kuri kuya uploadinga kuko bari kukubwira iyo hakanze ngo gushyiraho resume ngo hano nukuvuga ngo byongera bondex ukorera hanyuma bikongera bikanagufasha kuba wabona akazi kuri twa tuzi twabonye ahangaha muri job hamwe ubusanga batangira akazi ka online bikongera kubona akazi kandi noneho bigatuma nakorera nyinshi hanyuma hano handitse yo network yo hakanze ngo ndavuga akora aka kantu iyo hakanze subscribe anze utubona abantu hatumiye bose bari ku murongo bose watumiye bari ku murongo nubwo babatayi bose ni bake muri bo ariko urababona bari ku murongo bakwereka ko wabatumiye hano hantu batumirira abantu ndagira ngo harebe neza ari kuvuga ko ngo referral code is renewed on every 48 hours nukuvuga ngo buri nyuma y'amasaha 48 ino referral code yawe ndabona wagira ngo barayihindura kuko handitse ko bayihindura niba bayihindura kuko simbizi update zabaye no munsi ndabona zikaze cyane hanyuma iraho ngaho reka tuhave tuve nahangaha kuri dashboard ya home kuko twabisobanuyeho reka nkwereke ahangaha handitse utuzi ngo active job hano nta kazi na kamwe kari active kuri njyewe kuko ntako nigeze nkandaho ngo njye kugasaba hanyuma rero utungutu n'utwuba waramaze kugeraho utunutu turi active ntako nigeze nsaba sinigeze naapplyinga muri kari ya gace ka job nakweretse hanyuma ukurikije hano kuri profile bahita bagusaba n'ubundi gukora bya bindi kwa updatinga ama resume hanyuma none ukurikije gace kandi kanyuma ka settings n'ushobora kubonera ubufasha n'ushobora kubonera account yawe yose yayindi umwe twareba gukabahindura amanimero ya telefone n'ibindi bigishoboka mu gihe wabyanditse nabi hanyuma kari akantu ko applying for job bashyizeho nabonye kari serious kubera ko hano bahita bakubwira ngo hano umuntu ureke itara guhamagara kugira ngo ujye gukora akazi hanyuma ahangaha naho bari kuvuga ko na imeri nayo bayikwandikiraho bitewe ubwo nyine uhitamo icyo ushaka hano harafunguye ubwo yaguhamagara kuri phone anganaho harafunguye ubwo yanakwandikira kuri imeri nibyo bisetinzemo aho ngaho ni muri settings mu gihe washyiye muri account hano hari ama notification amuhindura ama password n'ibindi ikintu rero bongiyemo gishyashya hariya ni ibijyanye n'akazi amakuru yo nakagaruka umunsi haje ikindi kintu gishyashya nzakubwira nzaguha amakuru mashyashya hanyuma kubijyanye n'aka kazi umunsi umwe nakaplayinze nkagakora nzahita nkusobanurira noneho neza cyane ijana ku ijana kuri rwa rwego nawe ushobora nko kwaplayinga kamwe muri tuno tuzi baba barashyizeho kandi utuzi twa online nimara kukaplayinga nkabona birakora neza cyane ayandi makuru nzahita nkugezaho uretse kuyakubwira aya ngaya nyine yo muri bondex wari kumwe na Dumezo naho ubutaha ciao Dumezo subscribe.